nitwa Nzamuramba Elise, aba ndi perezida wa koperative Kokabwe. Nagize amahirwe yo kuza muri ano mahugurwa, kandi amahugurwa nari nyakeneye nk'umuntu ufite abo nyoboye mpagarariye. Nari nkeneye kugira ubumenyi kugira ngo ngire ahantu mbakura ngire n'aho mbageza, cyane cyane ko mu mikorere yacu wasanga duhuzagurika nta bumenyi dufite. Aya mahugurwa rero adusigiye cyangwa se tuyakuyemo ikintu gifatika, kuko noneho tumenye kujera ibintu byacu neza, icyo ni kimwe, tukamenya no guha agaciro umushinga dukora. Ikindi ni uko tumenye n'ubundi buryo bwatuma twagura ibikorwa byacu, dutangira imishinga mishya, ndetse tunatinyuka kujya kuyifatira inguzanyo. Icyo ni ikintu gikomeye. Ikindi tuhakuye ni ukumenya guha agaciro abaje batugana, n'uburyo tugomba kubakira, n'uburyo twabareshya ngo bazarusheho kugaruka.